Mva we, sibyo? Wirira ngo ntabwo ujye kuririra imbere y'umuhungu wawe gase banguka nyine. Ubwo urimo kwereza ngo ukoze wikise, ntabwo ndagukubita se? Urwo rutwe nzarumena. Ngwino icazwa ahangaha, icazwa se nyine. Ha. Nose urajya hehe? Ariko se papa, ibintu byo guhora ukubita mama ni ibiki koko? Ngo papa? Ndavuze ngo so, sinkavuge ngo ndi so, sibyo? Ntukamvugiremo wa mwana we, sibyo? Funga umudomo. Ariko se ubundi uranziza iki? Ubu ndazira. Urazira iki? Ndazira. Ndakuziza amafuti yawe. Ese aya mafuti? Oya, mwana wanjye, nakubwiye ngo ntongeye kumvugiramo. Nyoko yarananiye, sibyo? Ngerageza kumutuma guhaha akamara amasaha 6. Ariko se ako mwana, ubu ngewe ibintu nzabivamo byo guhora ku nkeke buri munsi buri munsi, ngewe bankubita. Ku nkeke zabwo nagukubise, wumva? Mwana wanjye rwose, ugera umeze ngewe igikapu nitahire mpema hano hantu, ngewe ngiye kuva muri uru rugo. Ngewe ntabwo uzajya umuza ku nkeke zo kunkubita, unkubita, unkubita. Igikapu? Igikapu nyine ni amezi, igikapu cyangwa ni igikapu ngewe ni Oya, reka, aho kugira ngo bakiwe ubu nahita mwongeza. Ubu nshatse n'ingoto, ubu naguhuza n'ikigega. Oya, kandi narakuwe ngo ntu oya, iyo ndi ibibazo mfitanye na nyoko. Sigarana n'umuhungu wawe, ngewe ndigendeye. Byane kajya kugura musaza wanjye w'umusirikare. Bigenze bite? Umva, ka kagabo kongeye kunkubita. Kakubise? None ugiye he? Nari nigendeye nanone. Uragiye? Ndagiye. Ariko ugahora ukagahora mu nzira nk'ingendo None se cyangwa ubu ngubu wagira ngo mbigenze? Cyangwa nawe ntushobora. None se ubu nabikora iki? Ese ubu ntabwo nari ndi hano, ntabwo nari mpari no mupfa ibintu by'ubusa busa. Arongera arankubita ngo wari ugiye Ariko ntukabone uri kumwica. mugufi ngo cyangwa uri umwana Ngo ibyo rimwe na rimwe mugapfa ibintu bidasobanutse. Ngo naramuguteje, none niyo mpamvu yongeye kunkubita. Yakukubise? Yongera Iyo nyina arankubita. y'imbwa imenyera mushiki wanjye buri munsi buri munsi, iyo mbwa wayiha isomo itazibagirwa. Mbwira, mukorere iki? Mbwira. Baca umugani ati nta rutugu ngo rukura ngo rusumbe ijosi, sibyo? Nubwo unsumba wakurikije nyoko, nyoko ni muremure cyane. Oya, niyohohe ntazabyicuza. Ibintu byo guhora ukubita mama rwose ntabwo ari byiza pe. Ngomba kumukosora, ariko mwana we, ha? Nawe ugomba kwitonda. Ndabona utangiye kunsumba nubwo ndi mugufiya, wakurikije nyoko, nyoko we n'urwego, sibyo? Ugomba kugenza gakeya, ntabwo ushobora kunsumba. Are you sure, Emmanuel? Ngo se urabona uko bizi kumukubita biriya byazagarukira he? Ngomba kumukosora akagenda akawukana, nagende ahure n'ubuzima bumukarange, uzajya kubona ubona aragarutse. Nimba urasanga afite atuzuye mu kanwa, mukura amenyo. Uyamukure rwose none. Urabyemeye? Ndabyemera. Umugabo muhina bari. Umugabo wanjye sungura nubwo akaboko kanjye do none simbasha no kugira gute, yakavuna. None uje mu rugo? Ii, Umuhungu ari mu rugo? Arahari. Umwishyi wanjye ari mu rugo buriya? Arahari. Reka nkwereke. Ubundi rero igihugu kitica imbwa cyorora imisega. Utazi ikimuhatse sha, subira mu nzu, subira mu rugo, utazi ikimuhatse. Sora inyana y'imbwa. Ese umuceri w'ahangaha, amafiriti, inyama, zongera azabirya he koko? Ariko ahagiye wenda ntabwo azongera gukubitwa nubwo. Ehe, nubwo atanakubitwa ko yakwicwa n'inzara. You think say they wise? Tugende, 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 tugende. Intare mu rugo, intare, intare peti. Peti? Eh? Peti, urabona ndi umwana se? Ntabwo uri umwana. Urumva wihagije? None se aragarutse se? Va hano, gendera. Njye Sister, byagenze bite? mfite ikibazo. Sesita. Rwose njye mfite ikibazo. Ceceka. Uyu mugabo Gute se? ahora ankubita, nk'ubu ngubu yaraye ankubita, ahubwo. Do yamvunnye n'akaboko. Yakuvunnye. Akaboko yakaboko. Si amakosa yawe se ukora? Amakosa avunjwa inkoni. Ndagira ngo Byihorere. mumbarize rero icyo anzira. Ko sha. Harya ubwo Niko mushiki wanjye. Oya. Mushiki wanjye tumukingira. Harya muva indimwe? Nawe nta sinzi ko ubimenye. Niyo mpamvu mwese mwabaye Sinzi ko ubimenye barebare. kuko ubukwe bwanyu warambonye kamembe. Ubwo uri beau-frère wanjye nyine, beau-frère. Ntabwo ibyo aribyo ndebaho. Beau-frère w'abakonyine, abakonyine ni umukonyine se. Niko ubizi. Ndebaho ni Njyewe nashaka gukosora ngo ni hehe wabonye ngo umugore akosha ahembwa inkoni? Hanishwa inkoni. Kera mu muco wa kinyarwanda numvaga yuko mwari gutegereza ko nza gucyura. Yego. Ahubwo mwari kuza munzaniye urwagwa n'ikigage. None mupfe muzanye Ngwemba ko- urutwe gusa. Ngwemba nazanye urutwe gusa. Hano ibintu nazanye humura ndaza. Akaboko. Mvunya akaboko. Kane. Yego. Ubundi ubundi abahanga baravuga ngo umupira warengeye ni naho urengurirwa. Ibyo ukora nanjye nibyo ndamukorera. Mba nzovu. Umaze guhaga Yego. imiceri, amanyama. Banza None ubu se We subutu. banza yo kuna Bakumvise kandi ibyo bakubwira. Insina ngufiya n'ubundi niyo bacaho amakoma. Murimo gukubita mu Niyo mutwe. bayikubise umwambi mu matama ngo amagambo ashize ivuga. Ndaje nawe matama nyahombanye. Ntungire ngo buriya kuba uyu mwishywa wanjye mukuye aha ngaha. Ukuntu mvunnye akaboko byonyine. Byihorere sita, byihorere, byihorere. Iyi mbwa idakingiye ndaje nyikure imikaka yose nyimaremo. Imbwa idakingiye? Umwishywa wanjye mukuye aha ngaha. Wabanje se Ukorera ibyo byose abireba. Wabanje ukayijyana kwa veterineri bakayikingira. Ibyo mvuze Ahubwo ivuze rero. yikingire. Sinyikingira ahubwo ndayica umurizo. Oh my God. Kereka wabona agashinga amenyo noneho ugahita wandura indwara mfite. Good luck. Okay, ngaho komeza. Nakomeje nyine. Urumva ngo washinga imikaka. Nyine indwara mfite kuko nturanjyana kwa veterineri bankingiye n'ubundi unyisimbuka. Ese ubwo nimba mbaye imbwa sibyo, mushiki wabaye iki? Ariko njye mfite umuco sinshobora kumutuka. Mushiki wanjye ngo baye iki? Abaye ikibimbwe. Bivuze ngo umuryango wacu twese Nanjye ko ndi imbwa kandi naramurongoye. Ariko ukuntu njyewe mvunnye akaboko nawe wagize Ubwo ikintu njyewe ndi iki ukorera. se? Njyewe Cyangwa we ni iki? We ni iki ahubwo? Babyita ngo iki? Ubwo nimba ndi imbwa kandi naramurongoye ubwo abaye imbwakazi. Nanjye nkaba imbwa kuko ni musaza. Nawe ukaba imbwa noneho. Papa utubyara akabaye imbwa. None mukaba mwaranshyingiye Na sokuru imbwakazi. akabaye imbwa. Si wowe witangiye ngo ndi imbwa. Ubwo nuko ko narongoye imbwakazi. Kandi imbwakazi nayo ivuka kuki? Ku mbwa. Yego. Ukaba warabirangije. Ese ubundi wowe wakoze ibi reba akaboko na n'ubu karacyari kure. Akora iki se? Aragucyuye se? Kamanike. Yewe we. Wabyumvise? Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Full time. Ko nzovu wabyumvise? Yabyumvise. Ukuntu akaboko kawe. Sister zanjye mbona. Ni umusenzi. Genda imbwa. Hey, Jesus Christ. Ndayibahaye. Nakweme inkwano nagutumye. Nagutumye inkwano. Ayiwe. Uzongera Ayiwe nawe kwiyonda. sheri. Iyo Ayiwe. ndayitera. Ayiwe. Ukuntu yamvunnye Mumena amamoteri. Oya oya oya. Murekera. Usuzugura. Oya mujyane. Ntabwo azongera. Mura. Muranyishe we. Urapfuye. Karekera. Karekera. Urapfuye. We. Urapfuye sha. Ngaho rero. Wabyumvise sha? Wabyumvise? Sinakubashye? Beau-frère w'umugome we. Ndakwiyamye. Mushiki wanjye umureba wirebe. Uzongera. Ntabwo ndi imbwa. Uzongera. Oya uri umugabo. Abo twe Oya muri twashyingiye. umugabo kuko nshyingiye umukobwa mwiza. None Oya Uzongera. wikongera wikongera we. Ubishaka. Numvise. wumvise? Ndahira none aha ngaha sezeranya. Ngusezeranyije ko ntazongera kumukubita. Ngusezeranyije ko nyuma y'iminsi 3 nzazana inkwano. Uzazana inkwano? Zingana iki? Nyinshi cyane. Uze dukeneye Ndabizi zingana iki? iwanyu mutera imijugujugu. Imijugujugu. Umujugujugu yo mu ihene kwanga we. Oya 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 ntabwo mu mutera se ntibatera imijugujugu. Ndakwe. Oya. Ihene. Beau-frère. We. Beau-frère. Beau-frère. Fure na nyoko. Uzibeshye wongere umubite we. Noneho nawe urabonye. Oya. Urongeye. Oya oya. Angumiye ku gahera. Ibiceri byanjye birimo gutakara. Dore n'ikindi gihe cy'ubundi se yewe. Ne icyaka kwanza ngenda ujye gushakira inzoga vuba. Genda vuba banguka. Reka njye kukuzanira inzoga. Genda. Zanira inzoga. Yihuta ahubwo. Simbuka. Nshyire hasi. Kandi hagira umenye ko nagukubise ni ikindi cyaha. Sorry.